Bavandimwe turi ku cyumweru cya 19 mu byumweru bisanzwe mwaka A. Turafashwa n'aya masomo. Isomo rya mbere ni isomo ryo mu gitabo cya mbere cy'abami umutwe wa 19 umurongo wa 9 A ukafata umurongo wa 11 kugera kwa 13 A. Isomo rya kabiri ni ibaruwa Paul Mutatu yandikiye Abanyaroma umutwe wa 9 umurongo wa 1 kugera kwa 5. Naho Ivanjiri ni ya Matayo umutwe wa 14 umurongo wa 22 kugera kwa 33. Turazirikana kuri iyi ngingo. Mu Kristo irinde ibimenyetso byo kuvangirwa muri iyi minsi tugezemo. Bavandimwe, muri iyi minsi hari imyemerere itandukanye ndetse bikagaragazwa n'umubare mwinshi w'amadini. Cyakora icyo duhuriraho nuko twese twemera ko Yesu Kristo ari umucunguzi. Nyamara imbuto z'ubukristo ziri kugenda zigabanyuka. Yewe n'ahandi hafi 100% y'abatuye ibihugu byacu abari abakristo, ariko ubona imbuto z'abakristo muri ibyo bihugu zigenda zigabanyuka. Amasomo uyu munsi rero aratwereka ibimenyetso bigaragaza ko sekibi yatwivanzemo pe. Bigera muri bitanu. Icya mbere, kwitiranya isengesho n'ibitaramo bisanzwe. Hari ubwo usanga misa zacu, amateraniro yacu, amasengesho yacu mwagira ngo ni konseri cyangwa se ikirori cy'ubukwe busanzwe. Umuziki udunda ufite ingoma zikaze n'imbyino ziboneye ijisho, ndetse ukawavuga uti dore ukuntu abantu babyinira Imana we, baraceza nk'abaruhaze, reka ntiwareba, uhanyuze wese akarangara. Nyamara se bo ubona muri bo baba batarangaye. Nyamara isomo rya mbere umuhanuzi Eliya aratwereka ko Imana itavugira muri urwo rusaku no muri ya masengesho asakuza cyane nk'aho Imana dusenga iba isinziriye, cyangwa se hari wa mugani w'umuhanuzi yazindutse. Reka muhundire nongere nsubire muri iri somo rya mbere ngo ako kanya haza inkubi y'umuyaga usatagura imisozi kandi umenagura amabuye imbere y'Uhoraho, ariko Uhoraho ntiyari muri uwo muyaga. Nyuma y'umuyaga haba umutingito w'isi, ariko Uhoraho ntiyari awurimo. Nyuma y'umutingito w'isi haza umuriro, ariko Uhoraho ntiyari muri uwo muriro. Noneho nyuma y'umuriro haza akayaga gahuhera. Eliya akumvise yipfuka igishura cye mu maso, maze arasohoka ahagarara ku muryango w'ubuvumo. Imana yacu ishimwe. Bakristo bavandimwe, hano Eliya nawe yumvise ko noneho Imana ije imusanga. Imana ituje, Imana ivugira ahantu hatuje. Bavandimwe, ndetse uyu muhanuzi Eliya nidukomeza umutwe wa 19 hari aho yongera kuvuga kuri ibi bintu, abwira abahanuzi ba Behali ati mu gitondo kugera ku manywa y'ihangu bavuga bati Behali dusubize, Behali dusubize, ariko ntihagira ijwi ryumvikana cyangwa ubasubiza n'umwe. Nuko babyinira iruhande rw'urutambiro bari bubatse, bagejeje ku manywa y'ihangu Eliya abashinyagurira avuga ati nimuhamagare cyane kuko ari Imana mubwira, wenda ubu yaba yiherereye cyangwa se yaba idahari cyangwa se ikaba hari aho yazindukiye, wenda yaba isinziriye ikaba ikwiye gukangurwa. Ngo barongera barangurura amajwi maze ku buryo bw'imihango yabo
bisharambuza n'amacumu kugeza ubwo bivushije amaraso ngo amanywa burinda bwira ariko nta gisubizo babonye bavandimwe. Reka mbabwire icya kabiri. Icya kabiri kijyanye n'iki? Urusaku rw'umutima mu masengesho yacu. Ibi birajyana cyane no kurangara no kudaha agaciro isengesho. Ngaho turi mu masengesho, turi no kuri za telefone, izo za chat na za Facebook, reka sinakubwira, za message turi kwandika, reka twashize ku gutwi kandi ubwo n'umwigisha ari kwigisha turi mu ngoro y'Imana. Urubyiruko rwacu rwo nirutinya no kwikirana ijisho no kunoshana basa n'abari gukina n'abari kwishimira urukundo rwabo batazi ko bari kwishuka. Icya gatatu, kudafata umwanya wawe wo gusenga wenyine n'Imana. Ngo Yesu mu ivangeli twumvise uyu munsi n'ubundi, ngo Yesu amaze kubasezerera azamo ku musozi kugira ngo asengere ahiherereye, umugoroba ukuba ari wenyine. Kristo Yesu akuzwe. Yesu niyo mpamvu avuga ati ningenzira ukuri n'ubugingo, yaje kutoza uburyo umuntu ahura n'Imana Data. Tubikurikize. Buriya mu isengesho ikirimo gikomeye no guhura n'Imana. Hari ubwo dutahira rwa rusaku rusange no kwirebera ibyo birori abo babyinnyi, ndetse ukavuga ati dore runaka ari kubyina neza, tukabura umwanya wo gusenga Imana no gutega amatwi Imana dusenga. Muri kwa gutuza, muri kakayaga gahuhera, aho niho Imana ituvugishiriza. Kuki ubukristo bwacu butagikomera? Nuko dusenga imiziki n'ingoma aho gusenga Imana. Icya kane, kuvuga amasengesho ameze nka formire. Kubera ko isaha igeze cyangwa se umunsi w'isengesho wageze, bituma twibeshya ngo turi gusenga kandi turi gusukiranya amagambo nyine twarangiza gukora ibyo tugomba gukora tukarekeraho, nyamara ariko tutasenze. Icya gatanu ari nacyo cya nyuma, gusenga dusaba. Gusenga dusaba gusa bijyanye no gutegeka Imana ibyo iduha. Bigaragazwa nuko abantu bakunda gusenga mu gihe cy'ibibazo gusa. Akawa mukobwa ngo wakunda gusenga cyane ndetse yaranize, ariko agiye ibyago byo kubura umugabo. Umunsi umwe yaramaze kumubona kandi mwiza cyane w'umukire, nuko umukobwa ntiyongera gusubira gusenga. Abandi bamubaza bati bite ko wakunda gusenga ataha ati icyo nashakaga narakibonye. Ese twewe aho nti icyo twashaka iyo tukibonye dusubira gusenga? Byibuze ngo dushimire n'Imana yakiduhaye. Bavandimwe, aha n'umundi mu ivangeli twumvise uyu munsi, Petero arasa n'ubwira Yesu amutegeka ati ngaho niba ari wowe koko. Petero niko kumusubiza uguno mu ronko 28 umutwa 14 mu ivangeli ya Mateyo twazirikanye uyu munsi. Ngo Petero niko kumusubiza ati nyagasani niba ari wowe tegeka ko ngusanga ngenda ku mazi. Yeza ati ngwino. Ariko hano ndagira ngo twumve uko gutegeka kwa Petero. Hari ubwo natwe dusenga dutegeka, mwagira ngo dushaka ibimenyetso, dushaka kuhinyuza Imana koko niba ariyo koko, kubera ikikora ko ntakwemera. Niyo mpamvu na Yesu arangiza avuga ati mwabemera gato mwe. Icyagira ngo uyu munsi tugire ukwemera. Bavandimwe, nshaka kuba hano tebye, nshaka kuba ikitonderwa utuntu tubiri. Munyumve neza, gusengera hamwe ntabwo ari bibi. Ahubwo iyo twagiye gusengera hamwe ntabwo dutwarwa n'abandi ngo tubarebuzwe gusa niturangiza dutahe.
cyangwa se ntabwo dutahira uko gusengera hamwe gusa kandi iyo tuvuye gusengera hamwe tugomba gufata n'umwanya wawe wenyine kugira ngo wongere uganire n'Imana. Niyo mpamvu na Yesu avuga ati aho babiri cyangwa batatu bari banyambaza mba ni hagati yabo. Ariko uyu munsi natwibutsa agaciro ko gusenga unari wenyine. Gusenga byuzuye ni ukumenya gusengera hamwe n'abandi, ukamenya no gusenga wenyine. Nibyo bintu utajya ubikora nturamenya gusenga. Icya kabiri ndatanga mu kitonderwa kwifashisha ari amasengesho yanditse ntabwo ari bibi, ntabwo ari bibi, ahubwo nuko tumera nk'abayasomye aho kwifashisha dusenga. Niba ufashe nk'isengesho rya François d'Assise ati nyagasani ngira umugabuzi w'amahoro yawe, ibyo ukabivuga umutima wawe wibereye ahandi, ariko urikize ryawe ukazirikana uko twifashisha za zaburi, zaburi ukayigira iyawe ugashimira Imana cyangwa se ukayisaba, ayo magambo wayagiza yawe aguturuka mu mutima, ntako bisa umuntu usenga gutyo. Cya gatatu navuga mu bijyanye no gushimira Imana, hariya tuvuga kubyina. Gushimira Imana ntabwo ari bibi, kubyinira Imana ntabwo ari bibi, ariko se ni gute tubyinira Imana? Tubyinira Imana umutima wacu nawo watwawe, cyangwa tubyinira Imana nk'abari mu kinimba gisanzwe nk'abameze gute? Sinzi uko umuntu yabivuga, ariko kwa kundi umuntu agerageza guhuza umutima n'injyana y'indirimbo niko gushimira Imana. Ntabwo ari kujya hariya ngo upfe gutaraka gusa, kabe naho ibyo byabaho kandi. Icy'ingenzi hano nshaka kuvuga ni iki: tugire umwanya wo gushimira Imana ndetse n'uwo kubyina, ariko tugire n'umwanya wo gutuza kugira ngo Roho Mutagatifu atubwire, kugira ngo ducengerwe na rya jambo ry'Imana. Aha cyakora nkavuga n'ubundi babandi bahora bifashe mapfubyi, kandi ubwabyo igitambo cy'Ukaristiya kivuga ibyishimo, ariko rimwe n'ugasanga barimo basa n'abapfushije. Aho ngaho naho bavandimwe tuhazirikane, turekereho Mutagatifu yikorere. Umunsi cy'umweru cya 15 cya 19 kigira icyo kitwigisha mu guhura n'Imana, tutakomeza kuvangirwa nk'iyi minsi ya none. Ndagira ngo mu kwisuzuma twese turebe ese ko komeze nk'umuntu usenga. Nyagasani Imana yacu, fasha abakristo kugira ngo kuko uko wabiyeretse ukabereka inzira igana iwawe, udutoze kugira ngo mu masengesho yacu duhure nawe, kandi koko utwigaragarize. Akawa muhanzi ati tukubone nyagasani, tukubone nyagasani, tukubone nyagasani, tukubone nyagasani, tukubone nyagasani, mu masengesho yacu dushaka kukubona. Imana ibahe umugisha kandi bagirire neza. Nyagasani Yezu nabane nawe. Ugiye kuri YouTube ukandikamo ubuzima muri Yesu Kristo, haza inyigisho nyinshi zirimo. Icyo twifuza ni uko hajya hacaho inyigisho. Ufite inyigisho wese tumaze gusuzuma ko ari inyigisho yakubaka abantu tukayishyiraho, n'ufite ikibazo akaba yakibaza. Burya hari ibibazo bifasha n'abantu, ibyo bibazo nabyo tukabishyiraho. Ufite ubuhamya tukabushiraho, ufite indirimbo nziza cyangwa se umuhanzi yicano ibereho kugira ngo abakristo bayibonemo. Mu minsi iri imbere tuzashaka n'uburyo kwigisha Bibiliya. Niyo wenda mu cyumweru kimwe hacaho inyigisho imwe, mu kindi cyumweru hakacaho indi nyigisho, buhoro buhoro Bibiliya tuzagenda twiga kandi tuzayirangiza. Nkaba nshimi rero abakristo bose bumva badutera ingabo mu bitugu, badufasha, baba urubyiruko, baba bakuze, mwese tubahaye ikaze, tuganire, dufatanyirize hamwe kubaka ingoma y'Imana. Burya hari igihe ntekereza n'iyi cano ubuzima iyo tubujyanye muri Yesu ururo wa kandi mukaryoha.
niyo mpamvu nayise ubuzima muri Yesu Kristo, kugira ngo umuntu niba ari umukristo yumve ko hari difference, hari aho yagombye gutandukanira n'umuntu Bakristo bavandimwe. Mwibuke ko twese duhamagariwe yogeza butumwa, uherereza cyangwa unyoherereze ubutumwa cyangwa se indirimbo n'ubuhamya byubaka abantu, kugira ngo abantu bere kuguma kuyobagurika. Bibutse gukora subscribe ndetse no gukanda iriya nzogera, kugira ngo uko hageze inyigisho kuri iyi channel ubuzima muri Yesu Kristo babimenye. Wifuza isengesho cyangwa ufite ikindi kibazo, wahamagara iyi nomero 078 330 18 40. Imana ibahe umugisha.